Kozi yaramaze gutwara ubwenge n'ukita ku muryango mwese muri bamwe. Ariko iva n'uruzo waho gico. Nezo gisogeza cyangwa uje gusura mu nzu wambare. Ugira mutwe harimo ibiki? Ibi bintu nibi bihamye imbere ya musaza wanjye. Oya, naho bizana benda byo. So wabimbwiye? Nda guharatwa. Kuburyo musaza wanjye ashobora gukureba. Akabona igisoro cyo cyawe madobado. Kuko ntimuvukana. Kuko ntajyane muvukana. Reka muri shitara. Mwene nzogu muna irenza kuunyama. Akanga kukundi kavula. Angu vase nje nzoga kundu umuro kore. Asubi jivao hea yuja wenyeno vondi. Nikashangazi na waku kashin vika kundi nyamajara. Uzikuwa jangu umuhogo wa ute ya mwa bandi. Urusenda lulimo nuru shigura ndahewa. Je suis un peu plus de temps. Nono kwere ko atarazi atarazi kinyarwanda kintu atangira kutubwira mu rukiga arwo ngo umugabo wacu yaye gigigiyo wagiye ucira neza imbere y'abana wa mugore we hakuno watandaraje imbere y'abana wagiye utu nara nibyo narebaga n'ukuri wagiye utu ndi bukuno buguriya bugize imbere yawe buguriya bucyatse wagira ngo namasaka ariko taraganya oyumi wagiye umugabo utaba yamuretse wagiye umva tuvuge kuvugana gutaba wagiye utuza kambabwira inkuru yero cama makuru Nuko ageze Kigali adutekereza ukuntu umugabo we rwabo ngo yariye igiryo cy'iyoni subiramo igiryo cy'iyoni icyoni kiryo oya igiryo cy'iyoni iyoni we rero yaravuga ngo umugogo wacu yagigigiyoni ndamubuza ngo wamugogo igiyoni kirazi ati ndazi ndarijya gusa maze mukunywa amazi ayobego Mukecuru nizere neza yuko imiti ayifata uko byagakwiye kandi nizere na neza yuko akomeje gukurikiza amabwiriza ya muganga kuko diabete ntabwo ari cyane ni indwara isaba kuvura sasha nda nanye ndimo napanga kuzaza gusura mu kigo nakumbuye cyane uzi wacu cyane sawa amenye nyirayo wa mwana na bya bitovu biri upfa kutitwara mu giti handi se munsi upfa kutagira ate kutitwara ushize yagonza abantu yenda kubamara Wajyo utoza abana baho wabutse yagonze moto irarenga aragenda kubita umuntu amuca hejuru yazateze bisi hafu mutwe guhana na kabwe amana kwizanya ifunguye ifunguye kuri fika ari wowe nta kibazo yizanwa ntabwo ari wabambira kesho mbona nicyo mbona cyambaye amaherena wagira ngo zisanga zifunguye Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Wagira ngo hari abantu batarwara imisonga bahora bambaye ubusa cyangwa wagira ngo yewe ariko wari uje kurahura baguha umuriro ugenda reka mbareke muhumeke ndabona hari abantu baguye ikinya bameze nka
cyokora ni no guhuma nawe hasani wankoze ibi biwe winukira umwana umwana cyangwa umusambane wawe umwana umwana ibyo bintu nzabibiya manarya umwana we umwana ugasomana nawe umushaho no kubahana nyirurugo ishanga urafata ibintu by'ibihimbano ugatereka kuri arane mbese ndi umuhimbe ndi n'umuhanzi wa mugati siko ndi umuhanzi ntabwo bishoboka ubwo si ibyo ni ibikikwereka uyu munsi ni amafaranga mfite nta bintu nateganyije urabyumva kaguhe nushaka bakuzanira indi sosi irahari uyu munsi nta bintu nateganyije mwitonde muri bugende kuri uru ruzuba dore ni igihangamanywa uragenda kuri uru ruzuba ngo urujye kubira umutwe uri mu biki muzagenda ejo mbahe amafaranga mushyire umukecuru yongere kuyanira amwoherereje ariko ese uri kwirarira kuri nde hanora ngo wageze ute hari n'igiceri cyawe cy'ifaranga aheruka sijye wirirwa wikota nk'irya nkimara agashoro none ifite ku gasantere narashiriwe kubera kuguvuza mukecuru amafaranga kamanzi yabahaye ubushize akamanza aza wamukujeho uramubwira ngo nta kintu ufite nkivuga ngo nta kintu ufite wirirwa ugurira uwo mugore wawe amakariso yo kwirirwa yambaye mu bana subyeho gato subye subye mva ngiye ntabwo nashobora kumva kama nta amafaranga akusuhare sike ngamujye mu nzi nkajye ntabwo ngiye shinga kamuna aho ngaho shinga kamuna aho ngaho w'insuzugura mukobwa w'insuzugura wa mugore ugise kwanshi uzugura dusubire ku ngingo witandukira reka dusubire ku ngingo witandukira reka dusubire ku ngingo kandi twubahane ibyo turabyumva hano ni iwanjye ntabwo ushaka jyewe akagasombora tuka buri munsi kuko ni iwawe ubone nuko manga mu mukingurire mu mukingurire cyangwa umukubye mbanze ndanyuze iki kirego cumukora gute cumukora cumukora dukomeze none se ubwo muramucometse hanze se Karisti hari ya Karisti rewo mushitse rewo umuntu komanga umuntu komanga komanga eh cari inyuma rewo umuntu komanga nuko iyo bakomanze ku marembo tubire tubarebera mu hara tukanavugana iyo biri ngoma ibu ni terambere reka dusubire ku ngingo mwari muvuze niyo tuzana ntabwo ushaka yuko umushishisha ubu noneho ngaruka ningaruka nyiramahembe yo ngiyo ntazanyirwa baretse nkavuga nyiramahembe nyiramaherena reka mvugire iwa nyiramarangi vuga nta amafaranga mutabo amene kama nta amafaranga naguhaye ibihumbi 35 urambwira neza yuko nta bihumbi 10 yaguhaye dewe urambwira neza yuko 10 yarayanje 5 nakurengerejeho nkanaguhana tiki mwe mwitonze mbasobanura hana kudepurasengera nka kugeza kuri taxi none uka neza icyakabiri ngiye ubwanje twanyibwire yuko na moto yafashwe iri kuri buri gare iki se moto ye umuha amafaranga kuyagombora ntagari ukugombora gusa ntagari ukugombora gusa yari n'amafaranga ye yo gukoresha yari amafaranga yo guha mukecuru umuhaho n'utwe two gukoresha ibyo urabona mwitonze mbasobanure umuntu wari ukumanze mbarimo arabaza nimba mukeneye hari mbwe kuruta wagiye ntuzaho wowe wagiye yumoka wowe nturimbwa wagiye yumoka mbese ko ashaka indi mbwa iki mujye mugishyira ku muryango hari akimoka uwo imbwa arayifite njye nubwire ngo icyo uzaba cyo muragenda wabaho uvuze ijambo ryiza ubwo ari kumwe nayo ubwo kandi nawe uriyo ariko nawe ukubita imbwa bashaka shebuja niba uriya nawe umwese imbwa sikiro kandi ari imbwa yanjye ubwo urashaka shebuja nta kibazo aguma ari imbwa noneho wowe ubwo turakubona ibyo wateguraga ibyo turabisubira dusubire ku ngingo kagoye wagiye utuza koko dore natuje ariko se ko kintu mu kigo ko amusteri hari ikintu nshaka kumva ngo baguhaye icyo gukinga baguhaye amafaranga baguhaye amafaranga baguhaye amafaranga baguhaye amafaranga amafaranga arayamaye ariko reka mubwire njyewe ucengere ni icumi ryanjye mbese icumi ryanjye icumi ryawe nzarishaka wajya hagati wajya hagati nanjye nziza ikintu wanjye gira we ntunkurikire mbese wumvishe ibyo nakubwiye nubu nziza icy'ingenzi ihangane mwana we mwana we ihangane nawe uzafatwa iteka ni ugomba kwishyura amafaranga ibihumbi 10 nkuzanire ukiha amafaranga ibihumbi 35 ngo tuvuze mama cyangwa ntawe uzagezeyo cyangwa mva nkwibwire ukuri gutongana uzi neza neza yuko ushobora kuzakura umuntu amenyo nihangane bose uri kubona turi gutaha ninjye nawe none se ninjye nawe cyangwa ujye kwihana kuzi ikiwa cyangwa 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 cyangwa
Sanga wimenye nda yakwihera sibyo se amafaranga eh nda yakwihera no kuta akunye gutonga angahe garashaka garashaka urugo baruhambye mu musazi aya yose urumva atari yo bamuhaze 35 10 ryanje ibitano bice amafaranga ejo mbere yuko mutaha nzabaha amafaranga ntago uyu munsi nagiye kuri banki nzaritira amafaranga se ko abaye kirage wagira ngo kirage n'ikizi kubumbura umuntu reka musobanure nacyo ni utaje kuri banki reka musobanure darafi bazo byanze nge numva nabasa ndumva nta n'ijambo ufite wowe uri umuranisha umutwe gose mu buryo buhagije uzi ko wagira ngo urugo mwara kwigabije neza neza muraruzungura mwimurukoramo ibyo mushatse urafata umuntu kubana aha ngaha umbunga bunga ubuzima bwa buri munsi ukamushwamba ugashunuga kubitukagira ngo ufite iki goma mu bana cyangwa igini none se uwo mwaye ese ubundi kuba abana bamushimye banze turebe ibi bintu yambaye kumaguru ni ibiki abana baramushimye arani yaramushimye kako naranatamushimye arani yaramushimye yarangije aramushimye utarangije aranamusoma tetaramushimye cyane kiraho cyicaye gifata umugore kikamusangira n'abana grafe nari nje kukubwira ukingeza ku modoka nagiyemo na tezeritiko za modoka mwe binini bijya mu cyambwira ndumva mpageze kwa kundi umuntu asohoka ngiye gusohoka igikapu na kibura telefone ndayibura aya mafaranga yarariye none se isamenya ko amafaranga yarariye nabya bishye ngo herutse kuvuga ngo babiteruye babitwaye urangije kubitidirishya ngo niho babicishije niwe wabigurishije ndabibwira mama umva amafaranga ndabahandi uretse bumve uretse gusanga idirishya rya pfuye ni ari mu gito cyo ngiye ngusabye nyemerera uje hacemo bishye ngo hacemo imyenda yawe wagisambo ubu ntuzane nkugeze kwa gara frere none ni bumene wari kuzamenya Kigali wewe So nani muzagira cyangwa uzasigara? Ngiye cyo. Dore byo bijishwa cyangwa ngo namaji batonoye mwanza tayo nani zagiye yanjye. Cyangazi uramukira umuntu. Cyanga uramukira umuntu. Wandebe uwo mugore wawe uri ku nakwiyondaya yawe uri ku ngoba. Uramukira umuntu ngo bikomere. Use se umureba wewe. Cyangazi uzuka umukunzi wawe. Urafata umuntu tubana umbonga bunga muzima bwa buri munsi wanze ukamutuka bena ukagenda. Cyangazi wanjye waje gora tamara tukaje kwivuganira. Uramba. Rata siye ko mu. Ngiye ngukurebe. Ngiye ngukurebe. Ngiye ngukurebe. Umva icyo ashaka kuse. Ariko nzakinga urugo uje uzura heri nyuma ubwo ngabanya haraho mu cyungira bari kumare mose ntimuzongere kunkingurira garugume mu kwose ngo ngo ngende n'ubuganiriro ngiye ajye kumbeshera mu ryama n'abana banje ngo bivuga nabyo niko yatubereye nange arantuka kare ni yanyise mbere kare ntabwo yanyise ngorora nse abanye taka njewe tuziranye nawe nese ni warwise kameze gutse ni gutse njewe wa muco n'umurwa mama wacu turamukunda ariko sinzi impamvu shangaza mama uriya muhanya nzakaye ni wowe umuntu avukana n'abantu ukagira ngo avukane n'inyamaswa uzikara kubona umuntu agenda wanamusuhuza neza kandi ko gucamo kabiri ariko ufite defo ariya mafaranga yari kagiye twaye yari yenda kakubura kari kugoma buja papa naza umubwire ko narwaye aranyanjane kwa muganga umfise hanyuma umubwire gutyo hanyuma uteke uze gukora amasuku ahantu hose sagire n'akantu na gato kaza gusigara aka naka kaza gusigara mwese warwaye mwese ugisugiye cyangwa ugiye gusubira mu nzu wambare ugira mutwe harimo ibiki hagurukamo ibiki mutwe wawe uzarekera ryari uze kuvuga ibyo nkubwiye kandi uze gukora buri kimwe cyose kuko kigomba kuba kimeze ufite murari mutarwaye kirimo ibarya ibihiye we
Inda, ni papa. Kwa sababu ya tiri nda.
Sukuzi kuri kuvuga so cyangwa wabyibagiwe. Nawe se Alan. Nana w'umuhora mu bagabo se. Excuse me. Umva rero nkubwire. Inda ni Yesu. Kana nubwo zinyirayo. Rega ndi umugore kandi ndi mama. Ejo nigenze umwana, nigenze papa w'umwana ntwite. Ushaka urugendo tuzabyarira hano. Amen. Yo. Nyine nakubwira ko mama watwite tu. Cyane ako ntitwabigenza bite si byiza se? Ariko. Ubona kavanye mu kandi kacu. Eh, nibagiye. Wari ku cyuma.